Uyu munsi ngira ngo abantu bamaze kurushinga ingo ni umwe mu minsi inezeza abantu bakoze cyangwa bateye intambwe niyo bateye wumva ku mutima wawe uyu munsi umeze gute ndishimye cyane ni umunsi udasanzwe ku mubiri wanjye nini na mwene ubuzima bwanjye nsanga ko ari iby'agaciro kandi urugendo ndangiye I'm going to go to the hospital.